Bakristo bene data, nshuti z'Imana, ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Amahoro y'Imana kandi yayandi aturuka ku Uwiteka wenyine, atari ayo isi itanga, kuko isi yo biragaragara ko ntayo igira. Ariko Uwiteka Imana yacu ifite amahoro yatanga kandi ukagubwa neza nubwo waba uri mu bikomeye nk'ibi turiho muri iki gihe by'iki cyorezo cya coronavirus. Nitwa Eugene Nshogozabahizi, pasiteri wa paruwase All Saints y'itorero Anglikani ry'u Rwanda, diyoseze ya Gasabo. Imana rero itugire neza. Tugiye kuganira ku nyigisho ya 40 muri iki gitabo tumaze iminsi tuganiraho, igitabo cyitwa ubuzima bufite intego. Inyigisho ya 40 rero isa nk'isoza izindi zose twabonye iminsi ishize. Iravuga ngo kubaho ufite intego. Umukristo wese rero, cyangwa se umuntu wese muri rusange, agomba kumenya ko uburyo bwonyine bwo kubaho neza ari ukubaho ufite intego, kugira ngo ugire ubuzima nyabuzima, ubuzima bufite impagarike, ubuzima buzira umuze. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo umuntu agambirira byinshi mu mutima we, nyamara icyo Uwiteka ashaka nicyo gikorwa. Ibyo bigaragara mu Migani igice cya 19 umurongo wa 21. Kandi no mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 13 umurongo wa 36, Bibiliya iravuga ngo Dawidi yakoze ibyo Imana yashakaga mu gihe cye. Bivuga ngo tukiri hano muri iyi si tugomba gutekereza ibyo Imana idushakaho, kandi tukabikora mu gihe dufite, kuko igihe tudafite cyo si icyacu nyine. Kubaho rero ufite intego nibwo buryo bwonyine bwo kugira ubuzima nyabuzima, ubuzima nk'uko nabivugaga bufite impagarike. Ibyo rero wabishobora ute? Wabishobora uko umaze kumenya impano Imana yaguhaye kuva ikikurema, kandi nawe ukimara kumenya ubwenge ukoresha impano Imana yaguhaye. Uko ugenda rero uzikoresha niko umenya neza icyo Imana igushakaho. Ugomba rero kumenya icyo Imana igushakaho, icyo yakuremeye. Mu bibazo ukwiye kwibaza nka bitatu, icya mbere ni uko ukwiye kwibaza ngo ukwiye kumenya ngo ndinde, ukamenya uwo uri we. Icya kabiri ni ukumenya ngo ese mfite icyo maze muri iyi si, kumenya ko uri uw'agaciro. Icya gatatu ni ukumenya ngo ni uruhe ruhare rwanjye mu buzima, ukamenya ko rero ufite umumaro. Bibiliya iratubwira mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 13 umurongo wa 17 ngo ubwo mumenye ibyo murahirwa nimubikora. Iyo umaze rero kumenya neza icyo Imana ishaka gukora, umugisha ubona iyo utangiye kugira icyo ukora nyine. Dore ubu ngubu twegereje iherezo ry'iminsi 40 uko nababwiraga, kandi nagira ngo mbabwire ko twafatanyije uru rugendo rwo kuganira kuri aya magambo meza Imana yakoresheje umugaragu wayo Rick Warren, tukabiganiraho muri iyi minsi yose ishize. Ubu rero tukaba tugeze ku herezo ry'uru rugendo rw'iminsi 40 twafatanije muri iki gitabo cy'ubuzima bufite intego, kandi nibwira ko umaze gusobanukirwa intego z'Imana ku buzima bwawe. Uzahirwa rero nuzishyira mu bikorwa. Imana ikugirire neza. Ariko ikibabaje muri iyi minsi ya none ni uko byoroshye kurangara ukibagirwa ibyangombwa, ukibagirwa icyo Imana igufiteho nk'umugambi wayo. Hari rero ibyo ugomba gufata icyemezo cy'intego z'ubuzima bwawe. Ugomba kugerageza kwibaza ibibazo bigeze nibura kuri 5 bigendana no kumenya intego y'ubuzima bwawe.
icya mbere ni icyemezo cyerekana ko mu ncamake intego z'Imana ku buzima bwawe, ukamenya ngo mbese intego z'Imana ku buzima bwanjye ni izihe. Uko uzagenda usenga Imana, usoma ijambo ryayo, uzagenda ubisobanukirwa. Muri Zaburi ya 33 umurongo wa 11 baratubwira ngo imigambi y'Uwiteka ikomera iteka ryose, ibyo yibwira mu mutima we bihoraho ibihe byose. Icya kabiri, icyemezo gitanga icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Ugomba kumenya ngo mbese ubuzima bwanjye burerekeza he. Mu Migani igice cya 4 umurongo wa 26 Bibiliya tubwira ngo umenye neza aho ugana, bityo ntuzateshuka inzira ihamye. Yesu ashimwe. Icyemezo cy'intego z'ubuzima cyerekana uko uteganya gukoresha igihe cyawe. Ukamenya uko uzakoresha ubuzima bwawe, uko uzakoresha amafaranga yawe, uko uzakoresha ibintu byose utunze. Imana igufashe kandi kugire neza. Icya gatatu ni icyemezo cyerekana icyo wita ubutsinzi. Abantu benshi batekereza byinshi ku ijambo ubutsinzi, ariko wowe ugomba gutekereza ngo ese ubutsinzi bwanjye ni ubuhe. Icya kane ni icyemezo gisobanura neza uruhare rwawe ufite mu mibereho yawe ya buri munsi, uruhare rwawe muri iyi si Imana yakuremeyemo ni uruhe. Icyemezo cya gatanu ni ikigaragaza neza uwo uriwe, cyerekana uburyo bwihariye Imana yakuremye kugira ngo uyikorere. Ibi ngibi tumaze kubyumva inshuro nyinshi ko Imana yaturemeye kuyikorera. Haleluya. Imana yaremye umuntu, imurema mu ishusho yayo imukunze, ariko imufiteho umugambi wo kuyikorera. Reka rero nawe ku buzima bwawe bwa buri munsi ujye utekereza ngo mbese ibyo nkora byose ndimo ndakorera Imana. Hari ibibazo bitanu rero by'ingenzi ukwiriye kwibaza mu buzima bwawe kugira ngo ushobore koriyanta, ushobore kujyana neza intego y'ubuzima bwawe. Ikibazo cya mbere, ni iki kizaba umutima w'ubuzima bwanjye? Icyo ni ikibazo ukwiye kwibaza. Umutima w'ubuzima bwanjye, umutima ni ijambo mu Gifaransa bakunda kuvuga ngo nuwayo. Ni iki kiri hahandi mu ndiba y'umutima wanjye? Ukwiye kumenya ko ibyo bijyana na rya jambo twagiye dusobanurirwa kenshi na kenshi muri iki gitabo cy'ubuzima bufite intego ryitwa kuramya Imana. Ugomba kumenya neza ko Imana yakuremeye kuyiramya, kandi kuyiramya muri byose hatavuyemo na kimwe. Imana idufashe kandi tugire neza. Mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya 14 umurongo wa 4, umwami Asa hari ibyo yavuze abwira Abayuda. Arababwira ngo berekeze ubuzima bwabo ku Mana. Nawe ukwiye gutekereza ngo mbese ubuzima bwanjye mbwerekeza ku Mana. Uzamenya ute ko Imana ariyo rufatiro rw'ubuzima bwawe rero? Ugomba kumenya ibiko iyo Imana iri mu mutima wawe urangwa no kuyiramya, iyo itarimo urangwa no guhangayika. Ubwo rero tumenye ngo guhangayika ni ikimenyetso kikubwira ko Imana wayitendetse ukayishyira iruhande. Kandi Imana yacu yo irebera hose icyarimwe, nta nubwo dukwiye kwitendeka nka bya bindi abasore bamwe na bamwe bakora kandi bitari byo. Agafata nk'abakobwa batanu ati bose ni inshuti zanjye, kandi we yifitiye ibanga ko harimo umwe muri bo akunda cyane kurusha abandi, ndetse ateganya ko bazarubanamo, ndavuga urugo, ariko abandi bose akaba batendetse. Si uko tugomba kugenza Imana ngo tuyibangikanye n'ibindi byinshi, ahubwo dukwiye kumenya ko Imana idatendekwa kuko yo irebera hose icyarimwe. Imana itugirire neza. Ikindi ugomba kwibaza ngo ni iki kizaranga ubuzima bwanjye? Ikizaranga ubuzima bwanjye ni igiki? Kandi uko ngenda nganirizwa ijambo ry'Imana nkwiriye gukura nk'umwigishwa wa Yesu Kristo, nkagira urugero mvaho, nkagira n'ahandi ngera, ndetse nkagira aho ngera abandi bambona kandi bakahabona ari heza. Ni ukuvuga ngo nk'umukristo ngomba kugaragaza imbuto z'umwuka wera
nk'uko zigaragara mu Bagalati y'igice cya 5 umurongo wa 22 kugeza ku wa 23. Izo mbuto z'umwuka wera ngira ngo cyane cyane abakristo barazimenyereye, zo ntabwo ndi buzivugeho umwanya munini. Ariko hari ibyo Petero yavuze ngo ntimugire igihe muta, ahubwo mwihutire kubaka ku byo mwahawe. Ni ukuvuga ibyo mwahawe harimo kwizera kwanyu, kandi uko kwizera mukuzuririsha ingeso nziza, hanyuma mwongereho kumenya, mwongereho kwirinda, mwongereho kwihangana, mwongereho kubaha Imana. Hanyuma noneho ibyo ngibyo nibyo bizagaragaza urugwiro ufitanye na bene so n'urukundo ubafitiye. Imana ikugirire neza. Ikindi ni uko ukwiye kumenya umumaro w'ubuzima bwawe, ukamenya ngo mbese umumaro w'ubuzima bwanjye ni uwuhe, uzaba uwuhe. Umumaro rero ubuzima bwawe uwugirira abandi nyine. Ureba icyo umariye abandi ni ikihe. Ugomba kumenya icyo ijambo ry'Imana rikubwira kuri ibyo, ko mu rwandiko rwa 2 rw'Abikorinto igice cya 9 umurongo wa 12 ijambo ry'Imana aho ritubwira ngo kuko uwo murimo utamara gusa ubukene bw'abera, ahubwo unatera benshi guhimbaza Imana. Ni ukuvuga ngo imirimo dukwiye gukora tukiri hano muri iyi si ntabwo ari iyo kumara gusa ubukene bw'abera, oya, ahubwo tugomba no kumenya ko utera benshi guhimbaza Imana. Iyo abantu benshi babonye ibyo ukora bagahimbaza Imana. Ese nawe niko bimeze muri iki gihe cya none? Ikibazo cya 4, ukwiye kwibaza ngo ni ubuhe butumwa butangwa n'ubuzima bwanjye. Mu yandi magambo, ni ubuhe buhamya mfite imbere y'abandeba. Ugomba kugira ubuhamya imbere y'abakureba. Ibyo ukora bibereye abantu neza, bibereye abaturanyi bawe neza, bibereye abo mukorana, haba mu biro, haba mu isoko, haba kwa muganga n'ahandi, aho ariho hose waba ukora. Ukwiye gutekereza ngo mbese mpafite ubuhamya bwiza. Noneho ukagira n'umwete rero wo kuvuga ubutumwa. Kandi twasanze ko abavuga ubutumwa ntabwo ari abapasiteri gusa, si nabo twita abavuga ubutumwa bonyine, ahubwo nawe aho uri uvuga ubutumwa bwiza bw'Imana. Iyo ukoze ibihesha Imana icyubahiro. Ndetse n'ababyeyi mu rugo, uwo murimo ni uwawe. Niba uri umubyeyi, umwe mu mirimo yawe ni ukurera abana bawe neza ngo bamenye Kristo, kandi noneho ukabafasha kumenya intego za Kristo ku buzima bwabo. Haleluya. Ababyeyi rero murabyumve, umurimo mufite ukomeye Imana yabahayeho impano, nuko mukwiye kurera abana banyu mu buryo buhesha Imana icyubahiro, bakamenya Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Ikibazo cya 5, ni bande rero tuzafatanya? Ni ukuvuga ngo niba ushaka kuorienta ubuzima bwawe neza, intego z'ubuzima bwawe neza, ukwiye gutekereza ngo mbese ni bande tugiye gufatanya uyu murimo. Iyi fellowship y'abana b'Imana ngiye kwifatanya n'abandi bazambera ab'umumaro. Ubusabane ngiye kufatanya n'abandi bazambera ab'umumaro. Ubwo rero byo kwiye kwitekerezaho, ntufatanye nabo ubonye bose. Ukwiye no kurushaho gukura. Uko ugenda urushaho gukura, niko ugenda urushaho no kumenya uko wafatanya na bagenzi bawe kubaka umubiri wa Kristo. Imana ikugirire neza. Mu rwandiko rw'Abefesi igice cya 5 Bibiliya iratubwira ngo Kristo yakunze itorero araryitangira. Bivuga ngo nawe ukwiye kureba ngo mbese mu buzima bwanjye bwa buri munsi nitangira abandi. Ibyo bibazo 5 rero nkubwiye ukwiye kwitekerezaho, bikagufasha guha icyerekezo ubuzima bwawe. Imana ikugire neza. Hejuru rero yo kwandika icyemezo cy'intego z'ubuzima bwawe mu buryo burambuye, ni byiza nanone gushyira mu nteruro yerekana mu ncamake za ntego 5 cyangwa se za ngingo 5 twaganiriyeho igihe kinini. Ukwiye gutekereza ngo mbese, reka ngoye nk'urugero, ndamutse mvuze ngo intego y'ubuzima bwanjye ni ukuramya Kristo n'umutima wanjye wose, nkamukorera n'imiterere yanjye, nkagirana ubusabane n'umuryango we, nkakura ngasa nawe mu mico yanjye, kandi ngasohoza ubutumwa bwe mu isi ku buryo buhesha Imana icyubahiro. Iyo ni interuro ishobora kuorienta intego zawe.
ushobora no gufata urundi rugero ukavuga uti intego y'ubuzima bwanjye ni ukuba umwe mu muryango wa Kristo, nkaba icyitegererezo cy'imico ye, umukozi ugaburira iby'ubuntu bwe, intumwa y'ijambo rye, n'uwamamaza icyubahiro cye hose. Haleluya. Urwo ni urundi rugero. Urugero rwa gatatu, ushobora kuvuga uti intego y'ubuzima bwanjye ni ugukunda Kristo, gukurira muri Kristo, kwamamaza Kristo, gukorera Kristo mu itorero, no gufasha umuryango wanjye n'abandi nabo bagakura kandi bagakora batyo. Imana itugire neza. Icyangombwa rero mu buzima bwawe ni uko usohoza intego z'Imana zihoraho, utitaye ku hantu utuye, aho ukorera cyangwa uwo mwashakanye. Ijambo ry'Imana hari icyo rero ribitubwiraho mu Migani igice cya 19 umurongo wa 21. Ibyo umuntu agambirira mu mutima we biba byinshi, ariko ibyo Uwiteka ashaka nibyo bisohora. Muvuge ngo amen. Ibyo Uwiteka ashaka nibyo bisohora. Rwana intambara yo kumenya ibyo Uwiteka ashaka mu buzima bwawe. Nigeze rero kumva umuntu atanga igitekerezo cy'uko wagombye kwiha intego z'ubuzima ushingiye ku byo wifuza abandi bazakuvuga bahagaze ku mva yawe barimo kugushyingura, ibyo twita guhamba. Ariko icyo gitekerezo sinemeranya nacyo, kuko wagombye gutekereza ngo ahubwo Imana ubwayo irambona ite, cyangwa se izamvugaho iki igihe nzaba mvuye muri ubu buzima. Ijambo ry'Imana riratubwira mu rwambere rw'Abatesalonike igice cya 2 umurongo wa 4b ngo umugambi wacu ni ukunezeza Imana, si ukunezeza abantu. Ntuzatekereze rero ku byo abantu bazakuvugaho wamaze kuva muri ubu buzima wapfuye, ahubwo tekereza ngo Imana yo izamvugaho iki. Umunsi rero umwe Imana izagenzura uburyo washubije ibibazo bikurikira. Ikibazo cya mbere ugomba gutekerezaho: ese wagize Yesu urufatiro rw'ubuzima bwawe? Icyo ni ikibazo cya mbere. Ese Yesu ni urufatiro rw'ubuzima bwawe? Wamwakiriye nk'umwami n'umukiza wawe? Icya kabiri, ese witaye ku gutunganya kamere yawe? Icya gatatu, ese wakoresheje ubuzima bwawe ufasha abandi? Turi muri iyi minsi noneho turi challenged, dufite ikibazo gikomeye cyane giterwa n'iki cyorezo cya coronavirus. Abantu benshi barakenye kuko abenshi ntibagikora, abenshi nta buryo bafite bw'imibereho. None ikibazo kirakubajijwe ngo ese wakoresheje ubuzima bwawe ufasha abandi? Muri iyi minsi abakennye, abadafite ibyo kurya, wowe uri muri abafasha ute? Kandi nongere nkwibutse ko Imana irebera hose icyarimwe, irimo ireba ibyo urimo ukora muri iyi minsi. Ikibazo gikurikiraho cya 4, ese washyikirije abandi ubutumwa yaguhaye kandi usohoza umurimo wawe? Ni ukuvuga ngo mbese urumva warashoje umurimo wawe kweri, ku buryo Imana yakureba uti uyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira, arakora neza umurimo namushinze gukora akiri hano muri iyi si. Cya 5, ese wagaragaje urukundo kandi ugira uruhare mu muryango w'Imana? Urumva ni ikibazo gisa nk'ikibumbye biriya byose twavuze. Ibyo nibyo bibazo rero bizagira icyo bikumarira kubisubiza. Ngira ngo rero ukwiye gutekereza kubitangira kubisubiza hakiri kare, hakitwa none. Imana igufashe kandi kugirire neza. Imana ishaka kugukoresha. Yesu ashimwe cyane. Mu byakozwe n'intumwa igice cya 13 umurongo wa 36a, Bibiliya tubwira ngo Dawidi yakoze iby'Imana yashatse mu gihe cye. Reka nongere nsubire mu interuro. Dawidi yakoze iby'Imana yashatse mu gihe cye. Nukwibaza ngo mbese nawe muri iki gihe cyawe uriho none urakora iby'Imana yashatse gukora? Imana igufashe kandi kugire neza. Iyo nteruro rero niyo ncamake y'ubuzima bwakoreshejwe neza. Niba ubuzima bwawe bwarakoreshejwe neza, biroroshye kumva ko ugendana n'interuro nk'uko nyikubwiye. Dufite n'urundi rugero rwa Esiteri mu gice cya 4 umurongo wa 14, aho Bibiliya ivuga ngo uzagira umumaro mu gihe nk'iki.
twibukiranye mu magambo make ko Esiteri nawe yagize umumaro mu gihe cya bene wabo b'abayuda, igihe bari bugarijwe n'ibibazo bikomeye cyane. Esiteri yagize umumaro mu gihe nk'icyo ngicyo. Nawe Imana irakubaza ngo mbese uzagira umumaro mu gihe nk'iki ngiki turimo, cyaba icya coronavirus, cyaba ik'ibindi byorezo, cyaba ik'izindi ngorane. Ese nawe uzagira umumaro mu gihe nk'iki ngiki Imana ikigutije ubuzima? Pawulo rero nawe yagize ubuzima bufite intego. Niwe wavuze mu rwa mbere rw'Abikorintho igice cya 9 umurongo wa 26 ati iyo niruka ngendera inzira imwe, buri ntambwe inganisha ku ntego. Ni ukuvuga ngo iyo agenda intambwe yose atera imuganisha ku ntego. Noneho wowe bimeze bite? Iyo ugenda buri ntambwe ntabwo ari ukwipfusha ubusa. Ese nawe iyo ntambwe utera ibikuganisha ku ntego y'ubuzima bwawe, kandi nk'uko Imana ibishaka. Imana ikugire neza. Pawulo rero yaravuze ati mu Bafilipi igice cya 1 umurongo wa 21 ati ku bwanjye kubaho ni Kristo, no gupfa byambera inyungu. Kandi koko gupfa ni inyungu ku mukristo wese w'ukuri. Ni ukuvuga ngo iyo uvuye muri iyi si, iyo upfuye warakoze neza, warakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uba warafunguye amarembo y'ijuru. Aheza ni mu ijuru. Yesu ashimwe. Nubwo twagorwa muri iyi si, ariko aheza ni mu ijuru. Bivuga ngo Pawulo we rero ntabwo yigeze aterwa ubwoba n'urupfu. Kandi urupfu ntukadutera ubwoba, kuko Yesu yararunesheje mu byo yanesheje narwo rurimo. Imana itugire neza. None se wowe, nongeye kugaruka kubaza ikibazo, wowe bimeze bite mu buzima bwawe bwa buri munsi? Witekerezo rero. Gerageza kwiyumvisha rero ko bizaba bimeze mu minsi umwe, twese duhagaze imbere y'intebe y'Imana, tuyimurikira ubuzima bwacu, dushimira cyane, turamya Kristo ibyo yadukoreye tukiri hano muri iyi si, kandi tubikuye ku mutima. Ese nawe niko bizakomerera? Tuzavugira hamwe rero ngo Mana ni wowe ukwiye amashimwe, ni wowe mwami wacu koko, ni wowe Mana igira imbabazi, kandi uhabwe icyubahiro, kandi ubutware bwose buri ku bitugu byawe. Ibyo nibyo tuzaba tuvuga rero twageze iwacu heza mu ijuru. None nawe uri mu bazavuga ibyo? Imana ikwiteho kandi kugire neza. Ibyo tubibona mu Byahishuwe igice cya 4 umurongo wa 11. Ni ukuvuga ngo rero reka ukomeze utekereze ko nawe mu mugambi ufite ukiri hano muri iyi si bigutegurira kuzabona ijuru. Noneho ibyo ukora byose bikaba bifite intego yo kuzabonana n'Imana no kubana nayo iteka ryose. Imana ikugire neza kandi kwiteho. Ikibazo rero ukwiye kwibaza ikibazo kivuga ngo ni ryari nzicara ngo nandike ibisubizo byanjye ku bibazo 5 by'ingenzi ku buzima bwanjye. Ibibazo 5 by'ingenzi ku buzima bwanjye ni iki? Ni ryari nzicara nkandika ibisubizo byabyo? Wibuke ibya bibazo uko twabivuzeho, ngo ni iki kizaba umutima w'ubuzima bwanjye? Ni iki kizaba umutima w'ubuzima bwanjye? Icya kabiri twibukiranye ko ari kivuga ngo ni iki kizaranga ubuzima bwanjye. Icya gatatu ni umumaro w'ubuzima bwanjye uzaba uwuhe. Ikibazo cya kane ni ubuhe butumwa butangwa n'ubuzima bwanjye. Icya gatanu ni bande tuzafatanya muri uwo murimo. Ibyo rero uzicare hasi maze wandike ibisubizo by'ibyo bibazo uko ari 5. None wibaze ngo ni ryari nzandika intego yanjye y'ubuzima bwanjye. Ese muri iyi minsi ya none uriho, ndetse cyane cyane ko turi mu ngo zacu, turimo twitekerezaho, twabonye umwanya wo kwitekerezaho no gusoma ijambo ry'Imana. Ese uratekereza intego y'ubuzima bwawe? Ese ni urafata umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana? Ese uraha ubwonko bwawe gutekereza ku buzima bwawe bw'iteka ryose? Niba uzabana n'umwami wacu Yesu Kristo iteka ryose, cyangwa niba utekereza ko hari ibishobora kuzatuma utabana nawe, ukaba ukwiye gufata umwanya wo kubyihana. Imana ikugire neza. Turakwiye rwose gufata umwanya wo kwihana ibidutandukanya n'Imana, bikatubuza gufata intego y'ubuzima bwacu.
Imana idutabare. Nagira rero nkubwire ngo ufatanye nanjye kwita kuri ibyo ngibyo, dufatanye gusenga Imana. Ndagusengera kandi nawe unsengere, kandi usengere n'abandi, kugira ngo twese dufashanye nka bene data. Imana ikugire neza. Rero ndashoje, kandi nshoje mvuga ngo kubaho ufite intego ntibirangiranye n'iyi minsi 40. Tuzakomeza guhugurana mu ijambo ry'Imana nk'uko Pawulo abitubwira, abidushishikariza mu rwandiko rwa mbere rw'Abakolosayi igice cya 3 umurongo wa 16. Aho mu Bakolosayi igice cya 3 umurongo wa 16, aho Bibiliya itubwira ngo ijambo rya Kristo rikomeze kuba muri mwe rigwiriye, rifite ubwenge bwose, kandi muhugurane muri zaburi n'indirimbo ndetse n'ibihimbano by'umwuka. Ni ukuvuga ngo reka duhugurane mu ijambo ry'Imana uko twicaye mu rugo iwacu, kandi none uko tubonye ibihimbano by'umwuka biza, indirimbo ziza zisukiranya mu mitima yacu, tuziganireho, tuzivugeho, ndetse dufate n'igitabo cy'indirimbo turirimbe. Abazi ibihimbano by'umwuka by'amakorasi mufashanye kubitera, noneho mubiririmbe, muhimbaze Imana. Kandi uko tugenda duhimbaza Imana, Imana izatureba itwishimire, kandi noneho idukiza aka kaga, idukiriza igihugu. Niko mu gitabo cya 2 cy'ibyo ku Ngoma batubwira igice cya 7 umurongo wa 14, aho biri tubwira ngo nyabuneka igihugu cyacu kizakizwa nuko abantu b'Imana bazicara hasi, noneho bagasenga, bakareba mu maso y'Imana, noneho Imana nayo ikabanezererwa aho iri mu ijuru, ikadukiza igicumuro cyacu, kandi ikadukiriza igihugu. Ayo magambo ngerageje kuyavuga nk'uyasobanura, ariko aboneka mu gitabo cya 2 cy'ibyo ku Ngoma igice cya 7 umurongo wa 14. Imana rero bagire neza, ibiteho, dukomeze kurwanya iki cyorezo cya coronavirus, kandi dusengerana, twita ku mabwiriza leta iduha. Nyabuneka reka tuyiteho. Nabonye rwose ingamba zigiye gufatwa muri ibi byumweru 2 twongerewe, zigomba gukara cyane kurusha ndetse nuko byari bimeze mu minsi ishize, kuko bigaragara ko hakiri hamwe na hamwe abantu bakegerana, abantu bakiba hafi hamwe. Dukwiye rero gufata izindi ngamba zidasanzwe kugira ngo iki cyorezo tugikumire, kandi tuzagitsinda mu izina rya Yesu. Tuzagitsinda tugitsindishije gusenga, tuzagitsinda tugitsindishije kwizera, tuzagitsinda tugitsindishije ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niryo Yesu yakoresheje atsinda Satani. Nta kindi kintu ku isi y'abazima gishobora kutuneshereza imyambi Satani turasaho uretse ijambo ry'Imana. Imana ibagire neza, ibiteho, ibashoboze. Reka dufatanye gusenga Imana. Uwiteka mwa Imana yacu, turagushimye, turaguhimbaje. Uri Imana igira neza, uri Imana idukunda. Kuba uyu munsi wa none tugihumeka umwuka w'abazima, nuko twitayeho Mana. Kandi dukomeje gusengera abafashwe n'iki cyorezo, ni virusi ya corona, kugira ngo Mwami ubasange bagire neza, kandi urinde abanyarwanda, urinde isi yose. Mwami Imana yacu, turakwinginga cyane kugira ngo udufashe, kandi iki cyorezo kirangire vuba, kandi natwe tukomeze tukuramye, tuguhimbaze aho dusanzwe duhurira. Mwami Imana yacu, turusheho kunezererwa n'ubutware bwawe n'imbaraga zawe. Icyubahiro ni icyawe none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.